ni hafi ishyamba ry'ibirunga mu karere ka Nyabihu umurenge wa Jenda. Abaturage baho kenshi bakunda gutaka ku inyamaswa ziva muri parike y'ibirunga zikabonera imyaka ndetse n'ibiti by'imbuto rimwe na rimwe bagatinda kwishyurwa. Ingagi zaraje zitwonera imyaka zijya ibiti zirabikokora twe baratubarira biba ngombwa ko batubwiye ko bazaduha amafaranga. None abantu bamwe barayafashe kandi twarasinye ku murenge abantu bose barabarangije twasigaye turi abantu batanu twakoye ku murenge baratubwira ngo ya ngo ku mafishi gacu ngo garabuze. None ibyo biti bizagenda bite tuzishyurwa amafaranga gacu bigenze bite? Ntabwo zadusubije inyuma kuko iyo zitukoneye usanga ibirayi nta kintu kirimo kuko igihingwa cyacu dufite ni ibirayi rero zikuna na z'ibirayi usanga rero twese twasigaye inyuma kubera ibirayi. Mugahinda kenshi no kugaragaza amirwe barasaba ko byibuze ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB cyakwiga uburyo inyamaswa zidasurwa na ba mukerarugendo nk'imbogo zaboneye nabo bakajya bazica bakazirya. Ego ni ku kibazo cy'imbogo imbogo ziramanuka twe twashatse ku kibazo leta kugira ngo izadusobanurire ku imbogo idasugwa ngo yinjize amadovize ikaza ikamenagura ikaza ikona imyaka z'abaturage ibirayi biki byose inyamaswa yagwa hano bakayikora ntibanavuge bati nibayiha abaturage bashobora bayije n'imyaka yagiye bakemera akaje kuyihamba. Ni gute none twewe imbogo ziyazira twonera RDB kaza igafata inyamaswa ikagenda ikajana ikaje kuyihamba yite ku muturage ngejo mundi hariya yishe umuntu yaramukubise imwererana ku mutwe ubu umuntu ari kurishira ngo bagiye kumuhembagura ngo babamukubise ibihumbi gose ngandi ngo nabari igwaze imbogo yisubirira mu shamba irigendera kugeza ubu twe turi kubaza niba ziriya nyamaswa nka ziriya zidasugwa bazaduha uburenganzira nizo n'abaje baratubwira ahantu ku biro tuje turagenda baturiha imyaka yacu cyangwa se batubwira iti inyamaswa izaje iraza hanze niba yaboneye muje murayifata twe tuyihasangije cyamuyice tuze tubapimire kuko urababwira bakakubwira ati none izo mbogo zanyuza nuko namwe mugira inka mukarajya no kushamba iyo mbogo kuki yahagana he kuki mutamenyesheje abantu nta matacyo rero tuba dufite ngo wenda ngo urahita uyifoto nicyo kibazo twagize. Bibaza impamvu RDB bishyuza mu gihe amatungo yabo yonnye muri parike ariko bo inyamaswa zaba zaboneye ntibishyurwe nabishuje bagatinda kwishurwa. Barasaba ikigo cya RDB kuzitera parike kuko bamaze kurambirwa guhora bahingira inyamaswa zo muri parike. Bivuza ko baje uko bumvaga ibyabo bitakwangirika n'ibyacu ntibyangirike bazitire ko turindaga ibyacu nabo baje baraturiye ko nabo turabarihaga wafatiwemo urariha itungo ryawe ryafatirwamo ukariha ariko bo wapimwa no kubanza kuja mu manza ukashaka n'abavoka ni ikibazo gikomeye n'abavoka bazagamo ngo bafite ngo seransi ngo igiraga ngo ishinzwe ngo nimba ari bira bintu bya indara shamba iyo ngiyo rero ngo ishiraga hakana niko kubanza gutuma ba gitifu mirenge baza ariko twe gutungo ryacu bifatiwemo ngo guhita bakujanira mu kirere bafite amafite amamodoka gabo naho twe wapi. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu ari nabwo bugira uruhare mu gukora raporo kugira ngo aba baturage bishyurwe buvuga kuri iki kibazo buvuga ko iki kibazo cy'inyamaswa zonera abaturage bakizi gusaba gasaba abaturage bonerwa n'izi nyamaswa ko bajya batanga raporo hakiri kare ari nako basaba RDB kujya yishyura abaturage mbere bidasabye gutinda. Uyu ni Mukandayisenga Antoinette umuyobozi w'akarere ka Nyabihu. Zikaza kona cyangwa zikagira ibindi bintu zangiza turakizi rero ariko icyiza kiriho nuko iyo zaje hakabaho kugaragaza ubwone bugakorerwa raporo tubishyikiriza RDB ikibazo kigakemuka abenshi bagenda bishyurwa utishyuwe hari igihe usanga wenda byatewe nuko mu byo asabwa kuzuza mu bigaragaza ubwone ko bwagenze wenda byaba bituzuye ariko abaturage nabo tubashishikariza kwihutira gukora kugaragaza ubwone n'abayobozi babegereye kugira ngo mukomeze inshingire n'imikorere n'imikoranire na RDB nsaba ko igihe bibagereyeho cyane ko ni imyaka iba yangiritse iyo myaka rero yari gutunge umuturage ko kwishyura byajya bihita byihuta. Ntabwo ari ubwa mbere iki kibazo cy'inyamaswa zonera abaturage kivugwa mu turere dukora kuri parike y'ibirunga abaturage bakamara igihe batarishyurwa.
ibyo abaturage basaba ko iki kibazo cyajya gikemuka vuba batagombye gusiragizwa n'inzego bireba. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu nibwo mu murenge wa Gisozi abaturage baje guta muri yombi umusore uri mu kigero cy'imyaka 25 na 30 y'amavuko ugereranyije. Ubwo yarajyanye umwana ku ishuri utaruwe ngamuhawe n'ababyeyi be ngamwambutse kaburimbo, undi akagenda mucuritse ubwampene ngari n'akamuhati nshyi nyinshi. Ibyatumye aba babyeyi babibonye bibakora ku mutima, nabo bahita bamuta muri yombi. Ubwo ubundi biyambaza umurenge wa Gisozi kugira ngo uyu musore abe yabasha gutabwa muri yombi. Ubwo twahageraga bamwe mu babonye ibi badutangarije ko ibyakorewe uyu mwana w'umunyeshuri ari agahinda, ndetse ko uyu musore yakagombye kubiryozwa mu rwego rw'amategeko. Bo nge narinzanye umwana ku ishuri byari saa mbiri zuzuye, mbona umugabo arimo arakubitira umwana ku kigo cy'amashuri. Tuje twihuta dutabara dusanga abanyeshuri barahuruye baje kurwanirira mugenzi we. Baje kurwanira mugenzi we, umugabo turamuhagarika. Tumuhagaritse dushatse kugira ngo tumufate, arirukanka afatirwa muri kaburimbo. Nuko byari bigenze. Ntabwo ari papa wiwe. Ngo nyina yaramumuhaye ngo amuzane ku ishuri. Aho kugira ngo amuzane ku ishuri aza mukubita. Kandi gukubita umwana ntabwo byemewe. Ari umwana njye nana kubana kujyana ngana gukuyamo. Umwana ngo uyigura gukuyamo. Reba ukuntu umugize ahangaha ni kwa sasa ahisamo umutuku nyine yitabara. Reba hano amukubise uwo ari uhaye uyu mwana. Uyu musore yaganiriye natwe n'abavuga ko uyu mwana yari asanzwe yambutswa n'uyu musore ngo ariko atarazi ko ashobora kugira umugambi wo kumurimagura. Ni musaza wanjye wo kwa mama wacu. Uyu musore wari umuzanye mu kwa niki we? Ntacyo ni uko nayo mubwiye ngo namunyambukirize. Nyine biramba baje kubana nayo mubwiye ngo namunyambukirize, ntabwo nari nzi ko yamukubita. Ariko nyine uriya muhungu ntabwo nari nzi ko yabikora kuri iki. Uyu musore wari wicajwe hasi n'abaturage mu ijwi rye avuga ko ngahanini ibyo yakoze yabitewe n'ubusinzi ngo kuko atari yanakaryamye, akahera asaba abaturage ko bakagombye kumureka ngo byibura akaba yajya kurambika umusayi. Wari umumaye ni nyina wabo, yaramumaye kubera yari yabananiye. Ndamuzana mugejeje hano ku kigo, umwana amaze kuhamugeza mpura n'abandi bana hariya barangije baramubwira ati ubundi wowe ugiye kwiga gute, uyu munsi ko uza hano tugiye kujya wakwigaragaje ukaza tugasubira inyuma. Umwana muzanye mugejeje hariya njyewe ahisa ntuma bene hano ku itapu, andumye hano noneho andumye hano ipantaro nyikuye mu rugo ari nzima, andumye hano ni nyina wabo wari umumaye. Wamukubitiraga iki? Ntabwo mukubise. Noneho mugejeje hariya umwana numva ahisa mfata aranduma kubera nayo mutwaye ku mugongo, maze kumujyana numva atangiye kumfata ugutwi, amfashe ugutwi avuga se nk'uyu mwana utangiye kugira ngo nkubite murambika hasi, murambitse hasi arongera aranyirukankana. Ariko wanasinze? Ndewe ngewe naraye nkunzu nanyweye ku icupa, ariko ntabwo ndanaryama, ariko nta kintu bintwaye. Nari ngiye no kwiryamira ningeze hafi iwabo, umwana yari yananiye kujya kwiga. Hoya ngewe turaturanye, turi abaturanyi. Aya makuru yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi Musa Sangwayi Providence, aho yavuze ko uyu musore yamaze gutabwa muri yombi bakaba bakiretse kugira ngo abashe gusinduka, ubundi bamubaze icyamuteye gukubita uyu mwana ndetse no kumuhohotera. Aya makuru twayamenye tuyahawe n'umuyobozi w'ikigo cy'ishuri cya Ecole Primaire Kariyeri. Baduhamagaye mu gitondo ko hafi y'ishuri hagaragaye umusore uzanye umwana ku ishuri ariko arimo amukubita. Umwana ubona ko afite n'aho yamugiye amukubita. Twagezeyo rero, inzego z'umutekano zagezeyo zisanga koko nibyo
uwo musore mu byukuri yarasanzwe n'umuntu ngo atware uwo mwana ku ishuri. Ucyagaragara no kuri ya muhungu yari yasinze. Na nyina w'umwana yamuhaye atazi ko yasinze. Umuhungu rero urumva n'ubusinzi bwa bimukoresheje akubita umwana ariko ubundi nta kindi bapfaga kuko nyine yaje kutubwira ko yarasanzwe mu muhanda nta kibazo kindi cyari gihari ahubwo ko atigeze amenya ko yasinze akaba ariyo mpamvu yanamukubise. Kuri uwo muhungu ari he? Aracyari hano kuri station. Mama we ariko yaje kugaragaza ko nta kibazo afite ariko baravuga ngo reka asinuke niko yari yasinze ntago wabaza umuntu usinze. Naza kuba ari tayari baraza kumubaza ariko mama wewe yamusabiraga imbabazi avuga ko nta kindi kibazo gihari. Ubuyobozi bw'iki kigo cy'amashuri bwasabye ko ababyeyi bakagombye kwita ku bana babo mbere yo gutekereza ubuzima bwa Kigali butuma bajya mu mirimo. Abana bakabohereza batazi neza ko bari bugere ku ishuri, babasaba ko bakagombye kuzajya bajya mu kandi kazi ari uko babanje kugeza abana ku kigo cy'amashuri kugira ngo bizere umutekano wabo. BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.